Seriko rero uri amahoro uyu munsi kwa tujye kuganira ku kitabo kitwa Rich Dad Poor Dad, akaba ari igitabo abantu benshi bagiye bansaba. Ni igitabo rero cyanditswe n'umugabo witwa Robert Kiyosaki, akaba ari umugabo w'umuyapani w'umunyamerika ariko uturuka muri state ya Hawaii hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nizera ko ari byinshi uri bwigemo, ko ni igitabo nyine gifungura amaso umuntu, kikaba cyanagutera ubwoba gato yo kubijyanye n'amadecision nyine ajyanye na finance ndetse no gutegurira ahazaza hawe. Reka rero dukomeze mbabwira amwe mu masomo akubiye muri iki gitabo. Nitwa Bukize, ikaze niba ari ubwa mbere kandi niba usanzwe nanone ukurikira ibibera kuri uru rubuga, nawe nguhaye ikaze, ndizere ko mumeze neza. Umugabo witwa rero Robert akaba yarafite papa we waminuje mu mashuri ko yarafite PhD ariko akagira n'undi mu n'inshuti ya papa we wari ufite amafaranga menshi, ariko umugabo w'inshuti ya papa wa Robert akaba atarigeze agera mu ishuri. Rero afite imyaka 9 yabajije papa we umubyeyi umubyara aramubwira ati nyigisha uko bakorera amafaranga, uburyo babona amafaranga menshi. Papa aramubwira ati rero ntabwo ari njye wakabajije, genda ubaze inshuti, ubaze papa wa Mike yari umwana w'uwo w'inshuti ya Robert. Rero bombi bavuga ko bari bafite amafaranga ariko umwe yamaze ubuzima bwe bwose astrugglinga kugira ngo abeho neza, ni ukuvuga ngo abaho ku buzima paycheck ukwezi nyuma y'ukundi. Isomo rya mbere riri muri iki gitabo riravuga ngo abakire ntabwo bakorera amafaranga, ahubwo amafaranga arabakorera. Icyo gihe rero Richard afite imyaka 9, umupapa yamubwiye ati ngiye kukwigisha ibijyanye n'amafaranga ariko uburyo mbikwigishamo ntabwo ari nk'uko mubyiga mu ishuri. Yaramubwiye ngo ngwino uze unkorere. Akaba yari afite rero iduka, aramubwira ati buri kuwa gatandatu uzajya unkorera amasaha 3 umwishyure amasenti 10 ku isaha. Ugereranyije n'ukuntu ubusanzwe wenda tuvuge nka leta state zishobora kuba zifite minimum wage nko muri Amerika wenda ari amadolari 8 ku isaha cyangwa se 10 ku isaha, urumva ko amasenti 10 yari makeya ku isaha imwe. Noneho rero nyuma y'ibyumweru 3 Robert biramurakaza cyane, aramubwira ati wowe rero uri n'umunyabugugu nta kigenda cyawe ntuzi no kwigisha uri cheap ndakwitinze. Mike rero uwo mugenzi wa Robert aramubwira ati n'undi papa wanjye yari yarabimbwiye ko nyuma y'ibyumweru bikeya uzaba wakwitinze. Yegere rero papa wa Mike aramubwira ati rero abantu benshi ni nkawe, utekereza ko hari abantu bamara imyaka 50 bivovotera abakoresha babo ariko n'ubundi ntibareke akazi. Aramubwira ati iryo ni ryo somo rya mbere mu buzima wakagombye kwiga, aramubwira ngo kugira ubwoba ndetse no kuba umunyabugugu bakoresha ijambo greedy nibyo bituma abantu benshi bakomeza bakagumba kuri ako kazi, ugasanga kuwa gatanu uba wivovota ariko kuwa mbere still ukongera ugasubirayo kubera ko nyine ushaka iyo paycheck. Inama ya kabiri cyangwa se lesson ya kabiri iri muri icyo gitabo ni impamvu ki abantu twakagombye kwiga ku bijyanye n'amafaranga tukiri batoya tukabisobanukirwa uburyo nyine amafaranga uyinjiza n'uko wakagombye kuyakoresha. Ahangaha akaba arimo isomo rinini cyane kuri iyi lesson, akaba ariho avuga ko iyo nibukorera miliyoni hari abantu bitwa kore abamiliyoneri ariko ugasanga nyuma y'ukwezi yamaze kwishyura rent n'amabills yose asigara nawe tuvuge nk'idolari rimwe cyangwa amadolari abiri, aravuga ati nta soni ugira iyo wituma miliyoneri utazi gusevinga. Ni ukuvuga ngo abantu twese twagombye kwiga kumenya ko amafaranga usevinze ariyo akujya sinanjye kumva ariyo kugira icyari icyuri cye, niyo mafaranga afite umumaro
kuruta amafaranga nyine ushobora kuba wa earnings. Avuga ko abakiri abantu bazi ibijyanye na finance, abantu bizi ibijyanye no no kubungabunga amafaranga yabo cyane bayashyira mu kugura assets. Assets akaba ari bya bintu generating amafaranga, bibyara amafaranga niyo waba uryamye. Ni ukuvuga wenda se tuvuge nk'inzu z'ubucuruzi cyangwa se inzu abantu ba renting, uha abantu nyine kugira ngo ba renting. Naho bamwe muri twebwe bo muri hagati aho ngaho no hasi, ugasanga kenshi umuntu yinvestinga muri liabilities. Ni ukuvuga ngo iyo amafaranga wakabonye wagafashe, ikintu cya mbere ugura ni imodoka. Kandi imodoka kugira ngo ikuzanire amafaranga, ahubwira gukonsoma za essence, ujya mu igaraje, ibintu nk'ibyo ngibyo. Uretse n'imodoka, hari n'ibindi bintu byinshi bitanga amafaranga, kwishyura nka rent. Ikintu cyose gituma nyine usohora amafaranga, gituma uyinjizamo, usanga abantu benshi ariho hantu nyine abakire n'abakene bagenda batandukanira. Lesson ya gatatu rero iri muri icyo gitabo akaba ari yitwa ngo mind your own business, cyangwa se ita kuri business zikureba. Hano atangamo urugero rw'umugabo witwa Ray, akaba ari umwe mu bantu bakize cyane, akaba ari umunyamafaranga wa McDonald's. Bavuga ko hari igihe yarimo aratanga amasomo muri university yo muri Texas, abaza abanyeshuri, arababaza ngo mbese mutekereza ko business yanjye ari iyi? Abaza inshuro nyinshi nta muntu uramusubiza. Umwe mu banyeshuri wabaye brave arazamura akaboko aramubwira ati business yawe ni ugucuruza hamburger. Icyo tukuziho, umugabo aramubwira ati rero uribeshya cyane, njyewe ntabwo ncuruza hamburger, ikintu ncuruza ni real estate. Ni ukuvuga ngo umuntu mukodesha cyangwa se njyewe icyo business ndimo ahubwo ni iy'amazu, ntabwo nta hantu bihuriye nyine n'izo hamburger. Ugasanga nyine hano bavuga ko twakagombye gutandukanya profession na business. Ushobora kuba ufite profession cyangwa se ya tag abantu bakuziho, uri umuganga, uri umumekanishi, ariko ukaba ufite na business ku ruhande abantu batazi nyine, ituruka aho ngaho, iba yihishemo ahantu inyuma, ufite ukuntu making amafaranga yawe ariko abandi bantu bintu nk'ibyo ngibyo. Lesson number 4 rero muri iki gitabo dusangamo iravuga kuri history, amateka ndetse n'imbaraga za corporation. Corporation ni ibi bigo tugenda dukorera cyangwa se ibigo bikuze by'ubucuruzi. Avuga ko akenshi duconfusinga corporation nk'aho ari tuvuge office runaka, kandi mu by'ukuri usanga hari uburyo abagira izo corporation, abafite izo business, hari uburyo bazibyaza amafaranga. Akaba afite umuroya uzamudefanda nyuma y'igihe kingana gutya, uzamudefanda hari ikintu cyabaye. Avuga ko iki kintu cya corporation, atanga nk'urugero, avuga ko hari uburyo bwinshi abantu b'abanyamafaranga bagenda batishyura amataxi. Ni ibintu byateje induru muri 2020 nko muri Amerika. Ukareba ukuntu nka za Amazon zishyuye amafaranga make cyane mu misoro ugereranyije n'ukuntu wowe umukozi ubakorera. Ugasanga umukozi mbere y'uko paycheck ya mbere y'uko ukora ku mafaranga yawe bagukuraho wenda 10%, 13%, cyangwa se 5%. Ariko ikigo ubwacyo kubera ko ari imbumbe, amafaranga bagikuraho nyine nta hantu abahuriye n'amafaranga ukurwa. Ugasanga umuturage niwe wishyura menshi kuruta yo corporation, the whole corporation yishyura amafaranga. Ufite ugasanga wowe uha power umukozi, umukoresha wawe, aho kugira ngo nyine power ize iwawe. Inama ya gatanu niba ariko navuga cyangwa se isomo rya gatanu rikubiye muri icyo gitabo, ni ukuvuga ngo the rich invest money, invent. Abakire b'inventinga amafaranga, nibo barema amafaranga. Aha ngaha yibanda akavuga ngo ese opportunity iramutse ije iwawe, ubonye opportunity wakora iki utaramutse udafite amafaranga? Ni mu buryo bwo kuvuga ngo urabona ko akenshi abantu ba uburyo ba definisa amahirwe cyangwa se lucky, bavuga ko ari kwitoza cyane bihuye na opportunity, ukagira nyine ukagira ukayabyazamo ikintu. Ariko we aravuga ngo kera amafaranga nyine y'impapuro niyo yari ubukire bwa mbere, ariko kuri ubu ngubu ni information. Ni ukuvuga ngo niba ubonye umuntu uguhaye ikiraka wakura hehe igishoro? Ni
kimwe rero muri ibyo bikubiye muri inama ya gatanu. Inama ya gatandatu rero akaba ari nayo ngiye gusorezaho cyangwa se isomo rya gatandatu riri muri iki gitabo, avuga ko work to learn, kora kugira ngo wige aho kugira ngo ukorere amafaranga. Nk'uko tubizi nyine muri tradition zacu mu mico y'iwacu, batubwira ko akagombye kugira specialization runaka, nuba umudentiste, nuba umudokteri, wenda umujinekologe, nibwo uzabona amafaranga. Ariko uyu mugabo we akaba hinyuza ibijyanye n'ibyo twamenyereye, akavuga ko ahubwo the more you know, uko kenshi ugenda umenya ibintu bitandukanye, the more ugira nyine amaopportunity atandukanye. Atangamo urugero akavuga nanone akagaruka kuri za hamburg, akavuga ati ninde muri mwebwe ubizi neza ko ashaka gukora hamburg nziza iruta ya McDonald's? Buri wese akamanika akaboko. Yangiza akababwira ati se ni gute McDonald's ibarusha amafaranga, kandi mwebwe muri aho ngaho muzi ko muzi ushaka gukora ibintu nyine biryoshye kurutaho. Abivuga ko igihe wa maitrije skills zitandukanye, ni ukuvuga ngo ukaba ushobora kuba waseringa, wagurisha neza, ukaba ushobora kuba wakandika business plan neza, ukaba ushobora kuba wakora accounting neza, ukaba ushobora kuba waba icyo cyose ukora, cyane cyane nyine niba uzi utuntu dutandukanye, nibyo bizakugeza kure kuruta uko nyine wakicara ukavuga ngo ariko ni muri iyo monde ya rich dad, muri monde ya poor dad, ya yindi y'abantu bakurikiye amasomo. Cyane kurumva ko niba umuntu afite PhD ntabwo wenda muri chemical engineering, ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo ushaka gupfa kumubwira ngo urumva ngo nujya kwiga kudoda biraba making sense, kuruta uko nyine umuntu w'umukire aho ngaho avuga ati ngiwe ndamutse mbuza abakozi babiri ukaba ubasha kubasimbura bose, ntekereza ko ari ufite agaciro kuruta umuntu nyine wagiye akagira specialization n'uburyo ubonamo amafaranga kubera ko ushobora ibintu byinshi nyine bitandukanye. Ni igitabo cyiza, ni igitabo kiri cyatuma nyine utekereza ku bintu byinshi bitandukanye, ushobora no kwiyongoza ukabyuka ugatanga letre nyine isezera ku kazi. Ariko reka mpinira ahangaha rero, ushobora no kubona audio yacyo kuri YouTube, irahari. Ndumva ubushize nayigeze gutanga PDF yacyo, sinzi niba uyikeneye, wansigira email yawe nkaguha soft copy yacyo. Uwiteka akomeze abanezeze rero, ndabakunda cyane. Nkuko natangiye mbivuga, nitwa Bukize, mbagezaho ibitabo uko mbishoboye. Iyo ntice ndi guha amafaranga bosi wanjye, ndi kumuha pawa. Nawe ubutaha, Imana ibiteho.